akazi bagatangira mu gitondo bikaterwa n'igihe akarangirije yakarangije saa sita arataha kandi nanone rero ikintu gituma abana bikorera amatafari biba biterwa n'imyibereho babayeho mu rugo iwabo nimba njyewe mama wabo nta kintu mfite cyo kurya akagenda yabona amafaranga akamahira ntabwo namubuza kujyayo abana nibo batunzwe z'ababyeyi oya biterwa no iyo abonye yaburaye nawe hirya no hino aho bamuhaye ajyayo kujyayo rero niyo mpamvu bajyayo ubona bamwe bariri naha gusa nk'abantu bakoresha umwana mutoya wakamwimya akazi ukibona akatari yageze imyaka 18 wakamwimya akazi kuko buri kumugwingiza agaharenga ingamba ibonye by'ubuntu urabifata ariko rero ingamba ni ukubakebura nk'abayobozi kandi n'abayakoresha ni abayobozi nabo ubwo urumva ko mu gihe abayobozi mu nzego zitandukanye ndetse n'imiryango itegamiye kuri leta badahwema gushishikariza ba nyiri imirimo cyangwa se abatanga akazi kudakoresha abana imirimo ivunanye hamwe na hamwe urasanga iki kibazo gisa nk'aho cyaburiwe umuti kuko banakoreshwa imirimo batakabaye bakoreshwa urugero ni mu gishanga gitwikirwamo amatafari giherereye ahazwi nk'akararama akaba ari mu murenge wa Rukomo mu karere ka Gicumbi ahagaragara umubare munini w'abana batundishwa aya matafari bayageza ahagomba gutwikirwa ku matanuru bamwe mu baturage baganiriye natwe bavuga ko ibi bidakwiye ndetse bakanasaba ko abakoresha ababana iyi mirimo yo kwirwa babatundisha amatafari bakabaye bafatirwa ibihano ubundi urabona ko amashuri yahagaze nta bindi bintu bakora bindi niko kazi babona kababera babona hafi ariko rero gusinzi ukuntu aka karundu buriya rufatana turunda kwikora turatwara kagasiteri karunzi sinzi icyo babahemba banyiriye amatanura ubona bikwiye ko abo bana bakabaye bakoreshwa iyi mirimo oya tujya tubyumva se ko n'ukuri radiyo ko ngo gukoresha umwana imirimo atarageza ku myaka akora ibindi bindi ubona ari iki kibatera kubakoresha abo bakoresha bumva bafatirwa izihe ngamba ingamba ibonye by'ubuntu urabifata ariko rero ingamba ni ukubakebura nk'abayobozi kandi n'abayakoresha ni abayobozi nabo ubwo urumva ko abo bakoresha n'abayobozi ubundi si ngo hari umutege wa kwigendera itanura ngo arizamure ubwo itanura riba ari nk'iryande riba rifite abantu bayafiteho ubuntuzi ubushobozi bwo kuyatwikisha simbazi ba nyiracyo keretse ubajije nk'abana nibo bakubwira cyangwa abakozi bayakoraho akazi bagatangira mu gitondo bikaterwa n'igihe akarangirije yakarangije saa sita arataha kandi nanone rero ikintu gituma abana bikorera amatafari biba biterwa n'imyibereho babayeho mu rugo iwabo nimba njyewe mama wabo nta kintu mfite cyo kurya akagenda yabona amafaranga akamahira ntabwo namubuza kujyayo abana nibo batunzwe z'ababyeyi oya biterwa no iyo abonye yaburaye nawe hirya no hino aho bamuhaye ajyayo kujyayo rero niyo mpamvu bajyayo ubona bamwe bariri naha gusa nk'abantu bakoresha umwana mutoya wakamwimya akazi ukibona akatari yageze imyaka 18 wakamwimya akazi kuko buri kumugwingiza agaharenga none hano abarimo kutunda amatafari barimo ku kigero cy'imyaka ingahe yewe hari n'abatari barenza 11 barimo ndetse n'aba 12 hari abatari bayirenza barimo urebeshije amaso yawe nawe amatanura aba n'ay'abakire baba baturutse iyo ngiyo mu misozi bakaza bagahereza abaturage akazi gusa ni uko utamenya ngo aturuka he ngo yitwa gutya ntabwo wabimenya uyu bana ntabwo bikwiye biterwa n'iki cyangwa ntihakorwa iki biterwa n'uko wenda nta mikoro make wenda baba bari gushakamo nk'isabune cyangwa se akenda ko kwambara ari nk'umwana bamwohereza harimo abo biba bikwiye ariko hari abo ubona ukabona bidakwiriye kuko mbonye harimo nk'abana batoya bitagakwiriye baba bari nko mu rugo akenshi na kenshi buriya wenda umwana abona nko kugira ngo ajye kwiba
akavuga ati wenda ninjye hariya nkakorera ni naraba ari 200 ryo rindaze nkarikenera ati ndi buribone mu mwanya wo kugira ngo njye kwiba iwacu bateze ibyabo aho kugira ngo rero ajye kwiba bateze ibyabo ahubwo yaza hangaka yakorera hanyuma iryo rindaze akaribona nta bindi yangije ubu umwana wa mwohereza hano wenda sinamwohereza mfite imirimo yanjye nkorera mu rugo abavamo bamwe baba barananiranye Uruvuze ngo abangaba nuko badafite icyo bakorera ababyeyi babo ngo bigaragara ko n'ubundi bene ubu ngubu babaje hano no kwahirira iyo nka ntabwo yabibasha ikwiye gukumiriza gukumira izi ngangure ingamba gufata ingamba z'aba bana bacaracara ku muhanda kandi uziko nabyo mutabyemera hanyuma rero mugafata ingamba zawo mu gushaka kuvugana na banyiri iki kirombe birinze kugira icyo badutangariza ngo kubera yuko ntacyo bafite bashaka kubwira itangazamakuru ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi ntibabasha kuboneka kuri telefone ngendanwa kuko umuyobozi w'aka karere Ndayambaje Felix yatubwiye ko ngo hari inama yoboye araza kutuvugisha nyuma akoresha message ndimo namba kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru yaratari yongera kwitaba telefone yacu ngendanwa Ikibazo cy'abana bakoreshwa imirimo nk'iyi ahanini basanga bacukuzwa amabuye mu birombe bitandukanye ndetse n'abirwa batundishwa amatafari ntabwo bavuzwe muri aka karere ka Gicumbi gusa mu gihe mu busanzwe tariki 12 Kamena buri mwaka ari umunsi mpuzamahanga ho kurwanya imirimo mibi ikoreshwa abana no gusanga mu bice bitandukanye ibingibi bakibifata nk'ibintu byoroheje ubuyobozi buragira icyo budutangariza ku ngamba zigiye gufatwa kuri iki kibazo tukaba tuzayibagezaho mu makuru yacu ataka BTN TV mu murenge wa Rukomo mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda ndindahiro Valence Papi